nyuma yo kubahamya icyaha nk'uko ubushinjacyaha basaba ibihano urukiko ruzabategeke gufatanya kwishyura izindi z'akababaro kubera impamvu twasobanurije. hari ibyo mwasabye ariko sinzi niba mwaduhaye fagitire zabyo. hari aya mafaranga yakoresheje yivuza mwaduhaye fagitire zirimo nyakubahwa perezida. iyi saha yose isaha nta fagitire yatanze ntayo yabasha kubona ariko n'abaregwa barayemera yigeretse kuri icyo twatanze. Ikibazo ni iki giciro cyayo sinzi niba hari nicyo nshaka kubihangaho urukiko nyakubahwa perezida. Urukiko kuba twatanze marike y'isaha abaregwa bayemera. Iyo ugiye muri Google urandika ukabona ibiciro byayo mwanditse agakwandika baraza kugira icyo babivugaho. Hanyuma hari aya mafaranga mwihangane mutuze. Hari aya mafaranga y'isengeri ay'inkweto ay'isengeri n'ay'inkweto nayo muyasobanure kurushaho. Murakoze nyakubahwa perezida. Ubushinjacyaha bwagaragaje urukiko iyo sengeri yapakiwe. Ikibazo dufite ni igiciro kuko urabona mwavuze amayero 100 kuko isengeri hamwe n'ipantaro yayo mwumvise na miro yemera ko yajugunye. Ikitugaragariza ko ariyo igura ni iki kitabigura 5. Nyakubahwa perezida kuba yavuze amayero 100 nuko rero yayibuze watagaragaje fagitire isobanura neza yuko iyi sengeri mwabonye niyo pantaro itabonetse kuki atavuze 500 ni nako amayero 500 akavuga 100 kuko yavugishije ukuri. Icy'ingenzi ni uko isengeri niyo pantaro abaregwa icyanyuma ni hari amaduhaye ya Restore Salon miliyoni n'igice yo gukoresha imisatsi ntayisobanura kurushaho. Murakoze madamu perezida wa bacamanza. Aho nta gusobanura byinshi zirimo ntanga mwihangane mudozi. Aha nta gusobanura byinshi zirimo ntanga kubera ko yagiye n'ubundi abasanzwe akoresha imisatsi ye ababwira nako abereka ikibazo ufite. Tubasaba hese iyi misatsi yavanyweho kugera hahandi yari igeze bisaba iki. Nibwo rero bakoze yo performa bagaragaza ibyumweru 50 bazamukorera kandi byibuze buri cyumweru akazajya aza kabiri yishyura 30 kuri buri seanse. bikamara igihe kingana iki? Ibyumweru 52 biranditse kuri aza kabiri mu cyumweru kuri seanse ari 32 kandi neza gatatu. azakorerwa icyumweru 52 inshuro ebyiri mu cyumweru akazajya yishyura 30 kuri buri seanse. Niho avanye miliyoni 1,560. Reka baraza kugira icyo babivugaho. Mbere y'uko tujya ku kabaregwa ijambo ngo biregure ku byavuzwe, turashaka kubaza Zaina inkoni harya mwakubwiye ko inkoni mwamukubise zavuye he? Madame inkoni twakubise Mukamana Sandrine twazikiriye hafi yo mu rugo. Ibiti bwobo n'imiyezi. hanyuma ikindi izi iPhone abafite iPhone muri mwebwe muri batatu none se zose ni marke ni iPhone yihe
ni iPhone iPhone 10. wowe iPhone X Max, iPhone 7. we ni ebyiri undi Nanjye ni iPhone 10. yego ku bijyanye n'amatelefone ya kwa perezida nari ngiye na miro afite telefone ebyiri yazanye imwe kandi rero yasize niyo ishobora kuba nayo akoresha agafoto yego marike yayo mwaba muyizi se no ariko nshobora kubaza munyemereye mu kanya gato nkaba gisubizo kwa rubizi ntabwo byibaro mbere y'uko biregura turagira ngo tubaze ubushinjacyaha ese izi telefone nta cyifuzo cyihariye muzifiteho izi telefone zafatiriwe turabashimiye usanzwe amategeko icyo ateganya ku byakoreshwa icyaha uko binyabwa gukoreshwa icyaha si uko ari iby'ibyuma cyangwa ahubwo nuko muri izo komunikasiyo zabo ayo mafoto bafataga nabyo biri mu byakoreshejwe mu byaboroheje mu gukoreshwa icyaha ubwo rero urukiko ruramutse rubahamije ku cyaha rwategeka ko n'izo telefone zinyagwa. nk'uko uretse kunganira Santine yabivuze muri telefone Zaina yari afite harimo telefone ebyiri imwe ifite seriyo namba 35,93,02,830,480 iyo yarafatiriwe ariko nk'uko twabibwiye urukiko Zaina yari yacitse acikana iyo telefone itarabashije kugaragara yari ifite seriyo namba nayo ifite nimero 35 iyi ngiyi Zaina ntabwo yigeze ayishikiriza urukiko nako ubushinjacyaha cyangwa inzego z'ubutabera kugira ngo nayo ifatirwe inasuzumwe ibyo byari birimo murakoze. hanyuma hari iriya kanzu yari ivuye hehe iriya kanzu banditse bari bameshe hari imyenda ari naho rozine yayivanye kunoza ku ntebe hariho indi myenda yari yonyine hari hariho indi myenda ni iyande se ubusanzwe iriya kanzu ubusanzwe ni iyande iyo ngiyo ni iya mama n'indi byayo n'indi byayo harya hashize igihe kingana iki mama yitabye Imana tubwire watubwiraga ko bari baje kukuyagira yapfuye mu kwa cumi itariki urayibuka zingahe 25 na Avuze 29 z'ukwa cumi. n'icyenda z'ukwa cumi 2019. n'ubundi turagira ngo tuguhe ijambo rero wiregure kugira icyo uvuga ku gihano wasabiwe no kundi wiregure no kundishyi pardon uretse gato arashaka ijambo murakoze madamu perezidante hari ikibazo urukiko rwari rubajije na miro bijyanye na nyirikanzu avuze ko uwo yariye mama we muze kureba muri pv de confrontation yabaye ku itariki
tariki 20 ukwezi kwa kane murebe ku kibazo cya 16 bamubaza ibijyanye n'uwambitse Sandrine iriya kanzu ndetse na nyirayo, yavuze ko atazi nyirayo, avuga ko basigaye bamwandika we yagiye atazi nyirayo. None imbere y'urukiko ati yari mu myenda yari yambitswe, kandi akoresheje neza ko none ngo yari yari ubwo si ngo ni yihe. Reka ibyo uwunganiye Sandrine araho yavuze ngo ibyo kunywa inzoga akaruka, ati niyihe mpamvu ari we wenyine warutse mitwebwe. Hari aho navuze yuko nahamagaye Sandrine nigitaba telefone, mu kumamagara ambwira ati sorry na missed call zawe, naraye nanyweye mfite hangover. Ari nabwo yazaga azanye inzoga ndetse twongera kunywa, ari nabwo yanywaga nani kintu ararya kuko yavuyeyo ari bwakibyuka. Hari twagize ngo urashaka gusubiza ku bibazo turi kubaza. Yego. Tubwire inkoni mwazishyize he? Icyo kunywa igikanzu n'inuzi inkoni nk'uko natangiye mvugisha ukuri, igikanzu yari iri muri salo iri kumwe n'indi myenda bari banuye, nk'uko natangiye mvuga yuko ngomba kuvugisha ukuri. Hanyuma inkoni zo barazijugunye. Inde wazijugunye? Kiza niwe wazijugunye. Nibyo bazitaye. Inkoni zari ingenzi narazizitahora ziri kuzitirashira ndazitondagura nk'umuntu ukora isuku ndazijyana. Bazitaye hese? Nazitaye muri puberi, naziterekaga n'abayobozi ko basaga ntabwo babyemeraga. Muri puberi? Aho ngaho nyine zari zihari, imifuka zari ziri gusa uko bamukubitaga nyine zaravunika kuri ntabwo zari zikomeye mu kuri. Zaravunaguritse, zari zavunaguritse. Ni ukuri kose. Reka duhe ijambo abaregwa biregure mugire icyo muvuga ku gihano no ku ndishyi. Madame Presidente, ibyavuze byose kuri njyewe icyo nemera nicyo kubita Mukamana Sandrine, nicyo kumukubita no kumukomeretsa nk'uko nabisobanuye nangira. Ako icyaha cyo kwinjira ubwinjiracyaha bwo kwica Mukamana Sandrine ntabwo nyemeye, ndetse nkakaba nsaba imbabazi ku cyaha cyo kumukubita no kumukomeretsa. Inshiza n'ababarizo ntabwo mfasha. Nyemerere Madame Presidente mufashe igire ku makarito yacu bwafashwe n'ubushinjacyaha bwa DCI, hanyuma mvuge ku gihano mvuge no ku bwishyu ndabikora nihuse. Hari ikibazo nagarutseho cya raporo ya muganga n'ubushinjacyaha buvuga ko mu gihe ikeneye ikazanakoreshwa mu guca urubanza. Mpamvu kivuze ni ukugira ngo mu rwego rwo kubahiriza iyi procedure turi mu mpamvu ubushinjacyaha bwahisemo iyi nzira ni uko bwabonaga ko nta rindi perereza rikenewe. Kuba bwarahisemo iyi nzira yo kuburanisha urubanza mu rwego rwihuse, hanyuma bukabwira urukiko ngo turacyarimo dushaka ibindi bimenyetso. Iki kimenyetso kiramutse kibonetse cyakashijuriweho kandi urukiko rubona rwagishingiraho, ngo byasaba ko tugaruka ahangaha kandi mu by'ukuri muri kadere ya organization y'ibintu tekereza ko atari byo. Kuko impamvu ubushinjacyaha bwahisemo
kurega dosiye nuko bwabonaga yujuje ibisabwa kugira ngo urukiko ruce urubanza rimwe. Madame Presidente, ubushinjacyaha cyangwa se umwe mu bahagarariye ubushinjacyaha yakoresheje ijambo ritari ryo nifuza ko n'urukiko rutazarikoresha, sinari kuva hano ntarivuze. Zaina na Miho mu gihe cyose ntabwo yigeze yemera icyaha. Yemeye icyaha ubu kubera ko yagiriwe inama n'abunganizi nyuma yo gusuzuma dosiye. Bikaba bibabaje rero kugira ngo umushinjacyaha avuze ngo kuba dufata ibikorwa byakozwe tukabyita gukubita nacyo n'icyaha inahanirwa n'igihano gikomeye, akavuga ngo ni amatagira ngo ahubwo ni ukubura ubunyamwuga, kuko ahubwo yakaba yumva ko twaje hano gufasha ubutabera kugira ngo uretse nanjye w'umwunganizi n'aba ntabwo bari ku ngoyi. Aha ni mu gihugu kigendera ku mategeko, ntango yihariye, haba ku baregwa haba ku bunganizi, nawe wakoze icyaha ntango yihariye. Urukiko ntugakoresha iryo jambo, ni ijambo riri deplase ritajyanye na sitati y'umushinjacyaha. Muzi ukuri twe tugaragaza uko tubona ibintu tuzakwitwa amatakirangoyi. Amatakirangoyi ni umuntu urimo ngira ngo uri under circumstances nyine za zindi adashobora kwivanamo. Icya kabiri, Madame Presidente, kuzo tutemeranyaho, icyo twavuze ku bijyanye n'amasano twashakaga gusobanura circumstance, kuko niho wavuze ngo kuba gusa abantu barahuye ahantu hatari ibirori ngo birahagije kwitwa ko hari umugambi bari bafite, ntibihagije kwerekana uko bahuye. Ibyo rero ntibyitwe guhuza, turaregreta. Nta nubwo bidushimishije kuba turaho, ariko Sandrine yarakubiswe byarabaye. Nta turimo turajira ikibazo mu rwego rw'amategeko. Ubushinjacyaha butakwiriye gutwerera abantu ngo barapfuza, ndetse idupfuza ntitunahakana yarakubiswe biratubabaje, ariko abo bakeneye ubutabera bwo guhanirwa koko icyo bakoze. Ubushinjacyaha bwagarutse kuri jurisprudence twatanze, ndetse bushaka no kumvikanisha ko twariho gutera urukiko umwanya, ko ndetse mwagaragaje ko muzirambiwe. Madame Presidente, uretse igikoresho gikoreshejwe ndetse n'aho cyakubiswe, atubwire ikindi kintu cyagaragaza umugambi umuntu yari afite mu mutwe wo kwica umuntu. Ntabwo bagukubita yavuze ngo kirida gishobora kwica, ntabwo mbizi, ariko noneho reka nemere ko kirida yakwica. Umukasi cyangwa se makasi iza gukoreshwa ikindi kitari ukogosha, bakayifata bakayijomba mu mutwe cyangwa mu ciciro, ntabwo ari imvugo tuba dufite. Agashaka kumvikanisha ko abunganizi ari abantu baje gusa gutera urukiko umwanya, ntabwo ari byo, ahubwo yakaba yumva ko kuba tudashobora kumva ibintu kimwe n'ubushinjacyaha ntibigomba kuba impamvu yo kuvuga ko turi mu matakirangoyi. Twumva ibintu mu buryo butandukanye iyo bishoboka, hari n'igihe twabyumva kimwe. Nyakubahwa Perezida, muri jurisprudence zose twabagaragaje ibyo bintu bibiri nibyo twashakaga kuzivuga: igikoresho cyakoreshejwe ndetse n'ahakubiswe. Ubushinjacyaha buravuga ngo Sandrine yakubiswe ahantu hose. Ndavuga umushinjacyaha Alice yabivuze, ndetse n'uhagarariye uregera indishyi. Sinzi niba ubushinjacyaha ariko burusha Sandrine kubimenya, ko uwe aravuga ngo bankubitaga ku kibuno hanyuma bakankubita no kubibera. Niko yabivuze. Niba ubushinjacyaha buvuga ko yakwitwaga ahantu hose, uwo akavuga aho yakubiswe, urukiko ruzafata ikirori giki. Yabivuze ubushinjacyaha Michel aravuga ati Sandrine niwe uturusha twese kumenya ibyamukorewe. Icyo ndakezeranyaho nawe. Imvugo y'ubushinjacyaha rero aho ngaho ntihabwa ishingiro, ahubwo igihabwa ishingiro n'icyo wahohotewe natwe turegere uyu munsi yavuze. Ubushinjacyaha buragaruka kuri Muhozakoni bukavuga buti yavuze ko yaje abakubita umubiri wose. Muhozakoni yavugiye urukiko ko yaje kwemera icyaha. Mu rwego rwo guhakana icyaha, yashakaga kubwira ubushinjacyaha ngo naje kubita abantu bose nk'ubakiza.
kuko nasanga abantu bane barwana kabakwita ndatandukanye kugira ngo ndebe ko barekurana. Ntabwo aribyo yemera none yemerera urukiko ko yagize uruhare mu gukubita Sandrine. Ntabwo ubushinjacyaha icyo ngicyo umuhoza ko nakira kuko turi mu rukiko kandi yagiriwe inama, ariko urukiko ubushinjacyaha bukumva ko turi ku ngoyi, kuko isi cyo atavuze ko twari ku ngoyi kugira ngo tubyemere, byari kuko ari kubihakana. Ubunyamwuga rimwe na rimwe buba buturinda kujya mu marangamutima cyangwa se kugira ngo abantu bakubita amashyi. Ntabwo ari ho urukiko tuzi neza ko izo za simpati zitazabuza gukurikiza neza uko ibintu byagenze. Ndasoreza gutyo kuri interpretation urukiko rwahaye ingingo 22 gusiga ikintu cy'ingenzi. Hagarariye sosiyete n'ibyo bukeneye ko amategeko yubahirizwa, natwe nicyo twifuza. Nyakubahwa Perezida, abanyakubahwa abacamanza, ibikorwa by'intangiriro bigamije gusohoza icyaha ni ukuvuga haragarukamo muri bya bikorwa byakorwaga ese koko icyari kigamijwe n'iki? Icyari kigamije ko hari ukwica. Aha niho tutemeranya n'ubushinjacyaha. Hari ibikorwa byakoze byo gukubita umuntu, byo kumwambura ubusa, byo kumuryamisha hasi, kumwogosha na jirete, ibyo turabyemeranyaho. Ariko se byakozwe hagamijwe, ingingo irabivuga ngo bigamije gusohoza cyaha, twe tukavuga ko icyari kigamijwe abaregwa bagisobanuye neza ko batangiye baganira ku kibazo bari bafitanye bamaze inzoga nawe yari yazimuye. Ariko ntitwashatse kuvuga ko inzoga ari cause d'exonération, siko twanabivuze. Ubushinjacyaha gufata ko twasobanuriwe ko abantu bakoze icyaha bameze, ntitwigeze tuvuga ko inzoga zibakuraho uburyozwacyaha, ariko twasobanuye circonstance bari barimo. Tugasoza tuvuga tuti ibyo ndavuze abandi baraza kubivuga. Izi fact zirahura neza n'ingingo y'121 agace ka mbere. Ku bijyanye na raporo ya muganga ihari, ubushinjacyaha nabwo bwemera ko ari agateganyo. Niba koko iyi raporo ya muganga ari agateganyo, bivuze ko le degré d'incapacité ya Mukamana Sandrine kugeza ubu idahari. Kugira ngo ngaruke ku kibazo umucamanza yarabajije, avuga ati se niba byaramuteye ubumuga bw'iminsi 15, ubushinjacyaha n'uregera indishyi bakagaruka bakavuga bati no, iyi raporo iracyari agateganyo, kuko mu yandi magambo arakivuza, ni ntacyo bashatse kuvuga. None se niba akikivuza kandi bakavuga bati iyi raporo birasa nkaho atandukira ikirego cy'ubushinjacyaha, association de malfaiteurs y'icarubozo, akagaruka akavuga ngo ndendanya na qualification y'ubushinjacyaha. Ndumva mu gihe urukiko rwajya muri fu, ruramutse rugiye muri fu rukemeza ko rufite ububasha noneho rugasuzuma mu mizi, hari ibidasobanutse nawe ubwe yemera ko bidasobanutse, kandi ikirego gikurikiza amategeko agenga imiburanishirize y'imanza z'imbonezamubano. Kuvuga ngo miliyoni 100 y'indishyi z'akababaro biroroshe kubivuga, yashoboraga no kuvuga arenga. Prejudice cyangwa se ibyabaye kuri Sandrine ni prejudice ayita morale, ari na prejudice économique yavuze kubera biriya inkweto ze n'imyenda n'iki. Ariko muri kuri njyewe numva kubivuga gusa utazisobanura ubwabyo ni ikibazo, kiko ugafata iyo muntu ukayitereka ukavuga ko ari ishobora gukora compensation du préjudice moral. Ndibaza ko nawe ubwe ntayisobanura miliyoni 100, nanjye ubwanjye no kuyireguraho biragoye kugira ngo mvuge ngo akababaro Sandrine yagize, icyaha bakoze bahanirwa twavuze gitandukanye no kuvuga ngo monta y'amafaranga ngo miliyoni 100 ishobora gutuma Sandrine asubira mu mwanya yari arimo. Ariko ndaziharira ubushishozi bw'urukiko kuko ariko kavuga ko tutazemera kuko urega nawe ubwe akazisobanura, ariko bitavuze ko Sandrine atakwiswe yarakwiswe, kuko miliyoni 100 zisobanutse. Aravuga ibihumbi
ari kwifuza urukiko rusange kuko yakaba yagaragazwa biba yararangije kwifuza ari 25,000 yose nyavuga murebe supporting evidence supporting document. Isaha igura ya mafaranga amadolari 799 simvuze ko atayagura, nta nubwo mpakanya ko wenda itabaho, ariko nyine nabyo ni ukubivuga gutyo, niba bivuga gutyo akavuga ngo kuki atifuje menshi, kuba atavuze arenga yasibyo bivuze ko ibyo yavuze ukuri, ibyo nabyo nta gisobanuro cyo isaha yamuze encore que Namira akavuga ati abantu benshi aho ngaho inzego z'umutekano ni isaha irabo nta kamaro kuba muri gereza, nta isaha ya Sandrine ntacyo yaba yongereyeho cyane ku buryo yayitwaye, ariko ishobora kuba yaratwawe muri izo circonstances z'abantu benshi binjiye aho ngaho bajya gusaba amayeri ijana y'isengeri nayo kandi ndayaharira ubushishozi bw'urukiko cyane cyane ko ari isengeri y'abadamu. Ndibaza ko niba isengeri igura amadolari 100 sinzi nawe aravuga ngo ni ugupfa kubivuga nyine nta kimenyetso bifitiye. Ati inkweto z'amayero 49 sinzi impamvu yabishyize mu mayero, ikintu gishobora kuba kigura uyu mwaka ari kigura amayero runaka ariko kikagira depreciation ukazakigura nyuma y'igihe runaka, ariko kuvuga ngo kujya kuri Google ngo nibyo byerekana igiciro yaguze akora imfa zerekana ibidasobanutse. Ikiri paradoxal ni ikibazo kijyanye n'imisatsi, kandi mu by'ukuri nyine kimwe mu kababaro Sandrine yagize ni ukuba yarawugoshe. Ngiye tekereza ko akababaro kajyanye no gutakaza umusatsi kari muri kababaro kasabiwe miliyoni 100. C'est un préjudice moral. Kureba ayo mafoto c'est un préjudice moral. Ariko kuvuga ngo urasaba miliyoni 1,560 zo kugarura umusatsi uzana kuko ibyumweru 50 n'abingahe yavuze ni igihe cy'umwaka. Nanyibashije mbere akitangira kubivugana abashaka twari kwicarana, ese hari ukuntu ashaka ko bahita bamuremera ubundi musatsi uguzwa ako kanya, nicyo ndabaje kwibaza. Ariko sinzi niba rero izi miliyoni arizo guherekeza umusatsi uzagenda umera zikawufata neza ku buryo ngira ngo wenda nicyo yashatse gusobanura. Madame Presidente, gutakaza umusatsi we yogoshwe ni prejudice muhanga igaruka muri kambere, naho umusatsi we ndibaza yuko n'ubushinjacyaha butigeze buvuga ko yakomerekejwe ku buryo buzatuma umusatsi we utazongera kumera, kakandi kajya muri circonstance aggravante zo kumutana no gukomeretsa bigatera ubumuga uhoraho, umusatsi uzongera umere ariko prejudice muhare na yihariye ushinzwe kugira atari ibyo kitari umusatsi bamugurira uyu munsi ugahinduka umusatsi we. Byose bikaba bigaragazwa mureba kanyuma honorere d'avocat amafaranga y'igihugu n'abanza n'igihembo cy'avoka miliyoni 5 ni kimwe na miliyoni 100 nayo ubwayo yasobanutse, kitavuze ko yishyuwe les honoraires, ariko kuvuga ko l'audience ya mbere yasubije cyangwa se yunganira umuntu rimwe kabiri uyu munsi akaba yaka miliyoni 5. Ntabwo nemeranya nawe, urukiko ruzabirebe rurebe koko uru rwego Sandrine yishyuye miliyoni 5 z'igihembo cy'avoka ku buryo akwiriye kuyasubizwa nk'uko yasabwe. Mu bushobozi bw'urukiko rero twizera neza ko n'abaregwa bafite inyungu muri ibi ngibi kuko hari byinshi byavuzwe bitakuri kandi byamenyekanye byagaragaye, ariko kandi banagaragaje kwicuza imbere y'imbaga y'abantu bangana gutya. No mu ijwi ryabo turongera kubwira urukiko ko basaba imbabazi, ndavuga na Miru ubwo wenda no kuri Cyiza ndibaza ko ibyo mvuze ni kimwe. Cyiza nawe aremera neza ko yazanye inkoni, yazanye jirete, ikwi aremera ko yamufashe bamugosha. Cyiza abyemera arasaba imbabazi,
hari akantu ubushinjacyaha bwakomojeho gato kuri cyiza kugira ngo baza guhabwa irindi jambo ibyo navuga byaba bihagije kuri we. Ntabwo yigeze avuga ko ibyo yakoze byaryozwa nyirabuja. Ubushinjacyaha bwakoresheje iryo jambo kuko bwemera ko yari umukozi wawe. Yavuze circonstance yishyize muri iki kibazo, ariko responsabilité penale arayemera, aremera ko yagize kubita Mukamana Sandrine, nawe akaba abisaba imbabazi, akaba azisaba Mukamana Sandrine nubwo atari hano, akaba anazisaba urukiko. Yumva ibyo mvuze byaba bihagije kuri cyiza no kuri Namiru kujyanye n'ibyaha byavuzwe n'ubushinjacyaha ndetse na partie civile. Yumva bibatejeje mu magambo n'abatumyeho ibindi bisobanuro biri mu myanzuro n'amajwi nafashe. Ibyerekeye telefone yafatiriwe, ibijyanye na telefone yafatiriwe, ubushinjacyaha buravuga ko yakoreshejwe mu gukoresha icyaha. Madame Presidente, cyaba icyaha cyo gukubita no gukomeretsa, cyaba icyaha cyo kwicara cyangwa kwicara, ntabwo gikoreshwa telefone. Ibyo ni ugushaka kugenekereza cyangwa no gushaka kugira ngo icyo ni ikintu cyumvikana. Uyu kuba yafotoye ifoto akayohereza umushuti wa Sandrine agaragaza ya intention yari afite yuko ashaka kwihangira, ntabwo aricyo cyakoze icyaha cyo kwica, cyo gushaka kwica gikoresha igikoresho cyitwa naho cyakwiswe cyo twavuze, cyashaka cyangwa n'icyaha cyo gukubita no kumva cyangwa kwikiza gukoreshwa telefone. Ariko kuba telefone yarafatiye ibyo bisaba ko telefone zasuzumwa kuko ntacyo zenda kumara. Si imbunda yakoreshejwe, imbunda yakoreshejwe umuntu yica umuntu irafatiye, umupanga wakoreshejwe wica umuntu ugafatiye. Ariko kuvuga ngo telefone ngo uyu yavuganye na mugenzi we ngo uraza dusangire, cyangwa Sandrine akamubwira ngo ndaje. Sandrine azanye amave abiri nabonye kuri Google ifite alcohol ya 40% iriya yaje yitwaje. Icyo cyavuga ko already telefone ariyo yakoreshejwe mu gukora icyaha. Muzarebe haba kuri tentative d'assassinat, haba gukubita no gukomeretsa, muzabirebe murebe niba kuko telefone zafatirwa kuri iyo mpamvu, bikaba izo telefone zigasuzumwa. Ibindi kundishi urukiko ruzakoresha ubushobozi bwawe kuko ibivugwa na mugenzi wa Jeannette Rugeyo birenze kuba incompetence byumvikana. Murakoze cyane. Cyiza, hari metere wawe hari ibyo yakuvugiye, sinzi niba hari icyo wakongeraho. Ibyo yavugiye ni ukuri. Reka tujye kuri Boni. Uravuga iki ku gihano wasabiwe, hanyuma ugire n'icyo uvuga ku ndishyi. Murakoze Madamu Perezidante w'urukiko. Ibihano nasabiwe ntabwo byemewe n'indishyi z'akababaro kumva umwunganizi wanjye yamfashe. Murakoze kumanza. Iyo kuko mugenzi wanjye yarabivuze reka bisaba ko bibaye iby'uko Sandrine yakubiswe, by'uko yahogoshwe, by'uko yambitswe ikanzu. Mu by'ukuri uko yabivuze siko twemera ibikorwa basobanuye, tukanyurana mu kubisobanura nk'ababuranyi muri uru rubanza. Impamvu mbivuga ku birebana no kwambikwa ikanzu, ubushinjacyaha muri iyo audience ingana itya bwasobanuye ko bwari uburyo bwo guhisha ibimenyetso. Kubera ko kare twatangiye tugaragaza ko ufite umugambi wo gukora icyaha cy'ubwinjiracyaha bw'ubwicanyi ategura n'uburyo bwo guhisha ibimenyetso. Ubushinjacyaha bukavuga ngo turabyemera nko kuko ikanzu Rosine yambitse
Sandrine kwari uguhisha ibimenyetso. Madame Presidente, ibimenyetso byo gukubita bihishwa n'ikanzu. Ubonye avuga uti bamushyizeho urundi ruhu, umubiri we ntiwagaragara. Kuvanamo ikanzu no kwishyiramo ntabwo bisaba n'iminota ibiri. Rero ntabwo ibimenyetso byahishwe kuko muganga ntiyigeze agaragaza ko iriya kanzu yabangamiye ikorwa rya expertise. Iyo kwambikwa ikanzu biza kuba ari igikorwa cyo guhisha ibimenyetso, muganga aba yaravuze ni impamvu akazi kanjye katagezweho nuko Sandrine yaje yambaye ikanzu. Kwambara ikanzu bikaba noneho igikorwa kibangamiye umuhanga. Kubera ko mvuze ni nacyo yakurikijeho avuga raporo ya muganga n'urukiko rwayitinzeho. Madame Presidente, hari ijambo mugenzi wanjye akoresheje asoza ariko ntiyaritsindagira uyu confrere Amani. Murebe muri aka ka gatatu iminsi yamara adakora imirimo ye, ariko murebe noneho mu rundi rurimi rw'amahanga entre parenthèses baravuga ngo incapacité temporaire. Izi mvugo ziratandukanye. Iminsi yamara adakora imirimo ye, ahubwo twakabaye tuvuga ngo ni iminsi yakonje, iminsi yamara ari mu kiruhuko. Naho kuvuga ngo byitwe ngo ni iminsi ni ubumuga budahoraho, iyo haza gukoresha nyine ngo ubumuga budahoraho entre parenthèses incapacité temporaire niho byari kujyana. Ariko iminsi yamara adakora imirimo ye birajyana n'ijambo rivuga ngo iminsi yamara mu kiruhuko, congé. Donc ahangaha uwakoze iyi formulaire yagomba gukoresha congé. Urukiko turabiharira iyo motivation, ruzayirebe niba koko iminsi yamara adakora ivuze capacité temporaire cyangwa niba ivuze iminsi yamara aruhutse ariyo congé. Madame Presidente, naho kubyo umushinjacyaha yavuze, mu by'ukuri ibyemezo by'inkiko itegeko nshinga rivuga ko byubahwa na buri wese. Ibyemezo by'inkiko noserema ibya Cour supreme n'iby'urukiko rw'ibanze n'iby'abunzi byubahwa na buri wese. Kuza ahangaha imbere y'urukiko uhagarariye institution nk'ubushinjacyaha imbere y'imbaga ingana itya ukavuga uti ibi byemezo ntacyo bifasha nk'uru rubanza, ubitesheje agaciro kandi udafite ububasha bwo kubikora. Kubera ko n'ibyemezo by'inkiko tubiharira inkiko kugira ngo zibirebe nizisanga hari ibyo zibifasha, kubera ko ibiburaniro biba bisa shingiro. Ariko kubivuga nk'umuburanyi ngo ibi byemezo by'inkiko ntacyo bifasha urukiko, ni ugutesha agaciro ibyemezo inkiko ziba zafashe. N'ubutaha wenda ababuranyi twese imbere y'urukiko turatungana, tugomba kujya tubyubaha. Madame Presidente, hari icyo ubushinjacyaha bwavuze biratangaje. Ndavuga ubushinjacyaha Alice akompleta Michel bahagarariye ubushinjacyaha bombi, yavuze ngo PV de confrontation Sandrine yayikoze amerewe nabi cyane, PV de confrontation Sandrine yayikoze yunganiwe na Maître Jean Rugeyo, ayikorera mu bushinjacyaha, ntabwo yayikoreye kwa muganga. Iyo umushinjacyaha aza kubona ko Sandrine amerewe nabi cyane igihe PV de confrontation yakorwaga, yagombaga kubanza kumuha iyo requisition akajya kwa muganga, yazaba yorowe cyangwa yakize akabona kumukoresha PV. Iki cya kabiri, iyo icyo gihe kiza kugera Sandrine akimerewe nabi cyane nk'uko umushinjacyaha bwabivuze, Madame Presidente, iyi dosiye yararegewe mu buryo bwa detention provisoire. Ngira ngo spirit y'itegeko mu kuregera procedure accélérée
ni uko baba babona ko ibikenewe byose muri dosiye byarangiye, yaba iperereza, yaba ibimenyetso, yaba kuba barashingiye kuba abantu barafatiwe mu cyuho. Ibintu byo kuvuga ngo Sandrine yari amerewe nabi cyane, ndasaba ko iyo mvugo urukiko ruyisiga hagana, kuko iyo aza kuba yari amerewe nabi na son avocat yari kwanga ko abazwa, akabanza akajya kwivuza, then akazaza ari muzima. Madame Presidente, tujya gusoza, hari ibyo n'ubundi umushinjacyaha wakomeje kugaragaza ibigize icyaha yongeyeho ku byo yari yatanze mbere kuri element constitutif, avuga ko les éléments moraux, hiyongeraho ibintu bibiri yongeye kuri bitanu yari yavuze mbere. Yavuze ngo ikiyongeraho cya mbere ni uko Sandrine yakubiswe ahariho hose. Yabivugiye aha, byanditswe, ariko akavuguruzanya na nyiri bwite wivugira ngo jyewe barandyamishije bubitse inda. Icyo ni igikorwa kimwe kigaragaza ko ahariho hose atari byo. Icya kabiri, bamubita ku kibuno no ku bibero. Aranasegura, ajya gusoza aravuga ariko inkoni yambabaje ni inkoni bankubise ku kuboko. Ayo mafoto arayigaragaza, yakubiswe na tere. Niba koko yarakubiswe ahariho hose, kuki atakivugiye? Ubushinjacyaha se burabimuvugira bumurusha kumenya ibyamubayeho? Yagombaga kuvuga ngo nakubiswe ahariho hose, noneho akaza guhuza n'icyo bise n'imvugo ya Koni, wemera ko yaje akubita ahariho hose. Kandi nyamara n'ibyo yavuze, ubushinjacyaha bwavuze, jurisprudence bwatanze zizarebwe nyine, zizarebwe kuko bwazikoresheje muri sens contraire n'ibiri gukorerwa ahangaha. Hariya ni igihe umuntu yatangiye muri investigation ziri preliminaire yemera icyaha, hanyuma yagera mu rukiko ati jyewe cyangwa sinyemera, nacyemeye kubera inkoni, nacyemeye kubera kufuka, nacyemeye kubera kumubita, bya bindi bavuga. Icyavuzwe kuri Koni ni uko mbere yemeraga ko yaje akubita bose agira ngo abakize cyangwa abatandukanye. Ariko uyu munsi Koni tuzakitorekera tukakireba hamwe n'ibindi. Murakoze cyane. Ikindi yavuze Madame Presidente kuri icyo, ngo ni igikorwa cyahagaritswe bidaturutse kuri aba ngaba. Iki kintu nimusoma dosiye muzayisoma, nanjye ne kuvuga ngo nimusoma, ubushobozi bwanyu turabwizeye, muzasanga abageze aho bose batari muri aba baregwa barahageze igikorwa cyarangiye. Kubera iyo mpamvu, yaba abatangabuhamya, yaba abo bose bashinzwe umutekano w'irondo n'iki, nta wigeze avuga ko yasanze Sandrine yakicyambaye ubusa. Ntawigeze avuga ko yasanze yambaye ubusa. Ntawigeze avuga ko yabonye bahashyitse bamunamuraho abangaba. Ntabwo bazi ko byageze kuko basanze igikorwa cyarangiye, bamwambitse baraho. Madame Presidente, Alice Umushinjacyaha yavuze ati dufite ubushinjacyaha bufite n'ibindi bimenyetso bigaragaza ko umugambi wateguwe kuva le 15 n'uwo munsi le 16 baravuganaga. Gisele yavuganye na Zaina, bavuganye na Sandrine, ariko ikiri pertinent muri uru rubanza ni ukwerekana ngo bavuganye iki. Dukuremo Sandrine kubera ko wenda bari kuba barimo kumushakira kumukorera icyaha. Noneho hagati ya Rosine, hagati ya Gisele na Zaina bavuganye iki cyafashe urukiko? Bo basanzwe ari inshuti, iyo bashaka na historique y'umwaka bari kuyibona, basanzwe bavugana, basanzwe bagendererana. Icyo nemeranya
gusa n'ubushinjacyaha ni kimwe cyonyine mu byo navugiye aha ngaha. Nemeranywa n'ubushinjacyaha ko amategeko nshinjabyaha atagenekerezwa. Icyo nicyo cyonyine ubushinjacyaha numvise bwafashije urukiko, n'ukwibutsa ko amategeko nshinjabyaha atagenekerezwa. Aha ngaha rero icyo nshaka kuvuga ni iki? Ni uko PV ya Sandrine igomba gufatwa uko ntigenekerezwe, bashaka kumvikanisha ko yayikoze ameze nabi. Irahari, yarayisinye, igomba kwitabwaho. Madame Presidente, rero ibindi aho yashatse ubushinjacyaha yashatse kugaragaza imvugo noneho igenekereza, yavuze ngo ibindi bikoresho byararigishijwe, niyo mpamvu mubona imyenda yabuze, niyo mpamvu mubona imisatsi yabuze, niyo mpamvu mubona inkoni zabuze. Ku buryo icyo cyaba ari igikoresho cyarigishijwe. Icya kabiri, umusatsi ntabwo ari igikoresho gikoresha kwica, niyo mpamvu utavuga ko hari igikoresho cyarigishijwe. Icya gatatu, iyo nkoni itwo dukoni, iyo nkoni y'imiyenzi yarimo ibisi, ntabwo ubushinjacyaha bwashatse no kuyitoragura kuko bwayisanze aho ngaho. Epi muri investigation yaba umugenzacyaha yaba n'umushinjacyaha ntawe bigeze bagaragaza ko bashatse kumenya izo nkoni ngo bazikorere iperereza, bazibure, bakore PV de constat igaragaza ko izo nkoni bazibuze. Ariko nyamara ibyo Cyiza avuga ntawe ubivuguruza. Cyiza avuga ko twazicagaguye dushyira muri pubere, niho zari ziri, kandi uko niko kuri. Madame Presidente, ubushinjacyaha bwafatanyije n'uregera indishyi mu kutabwiza urukiko ukuri ku birebana n'aho Sandrine uyu munsi ari. Uravuga buti arimo arivuza ngo muri systeme ngo banza harimo PV de requisition imwohereza kwivuza. Ibi ngibi byagombaga gukorwa, ntawe ubihakanye ku itegeko rirabyemera, ariko ntibikorwe urubanza rurimo kuburanishwa mu mizi. Donc ikimenyetso bari bakibonye gihagije cyakozwe na forensic. Ibindi ni ugushaka ko abaganga bakomeza kugira icyo bamukoraho kitari, ariko nyamara nikiboneka urukiko ruzakiteho, rugira agaciro gikwiye. Ariko nanone Madame Presidente, nyiri kuri iki cyemezo cya muganga, imvugo nakivuzeho ya interpretation y'iyi mvugo yakoreshejwe mu cyemezo cya muganga, urukiko ruzayihuze n'ingingo ya 89 y'itegeko ry'ibimenyetso. Urukiko ruzayihuze n'ingingo ya 89 y'itegeko ry'ibimenyetso, maze ruvuge ko iyi expertise atari cyo kimenyetso cyonyine kiri muri iyi dosiye, ahubwo ko rureba no ku bindi. Nta nubwo urukiko ruri tebi yo kwigenderaho mu gihe iyi expertise rubona ntacyo irufasha. Urugero, impamvu mvuga ko nta n'icyo irufasha, icya mbere kuri point ya kabiri ni ku birebana n'ubumuga buhoraho. Ubumuga buhoraho ntacyo muganga yakorosheje, ntiyemeje yego, ntiyemeje we. Iki kivuze iki? Kivuze ko Madame Presidente uhuje n'ibyo bakabirije ubushinjacyaha n'uregera indishyi ngo yarahondaguwe akorerwa urubozo, agira ati iyi ngingo umuganga yagombaga kubona icyo ayivugaho. Ngiye gusoza Madame Presidente mvuga ku kirego cy'indishyi nk'uko abo nunganira babinsabye. Madame Presidente, twabivuzeho mu myanzuro ko mu gihe urukiko rwasanga rufite ububasha
rusanze rufite ububasha. Twabanje kugaragaza titre principale ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rudafite ububasha kubera ko icyabaye ari ikuze Bresir Saint ruzakorera renvoi ruhe uru rubanza urukiko rw'ibanze. Rubibonye ukundi ko byose birashoboka, titre subsidiaire urukiko nirwo rufata umwanzuro ku birebana n'indishyi ruzavuge ko ruzazigene mu bushishozi. Icyo ni icya mbere, kuko izasabwe zose ntabwo zatangiwe ibimenyetso. Ziriya miliyoni 100 ni appréciation souveraine ku mucamanza, niwe ugenda, kuko umucamanza agira ngo urukiko ruranareba ko Sandrine yarutengushye. Urukiko rwifuje ko nawe byaba byiza ko aza kugira ngo apparence physique ye nayo iyensite umucamanza, iyo aza kuba ari aha yuzuye ibyo bisebe, yuzuye uko ngo bamugize, ngira ngo urukiko rwari kuba rurimo rureba ko uyu muntu akwiriye. Ariko icya mbere kuba yaranze kwitaba urukiko, nubwo tutabisabye mu buryo buri legal ngo dusabe comparaison personnelle. Icya kabiri, kuba ubwe avuga ngo no, ngo mfite de video, de photo, mfite amavideo, mfite n'amafoto, ariko nanze kuyatanga ngo nyawe ubutabera. Icyo cyonyine cyatuma n'indishyi igenzi mwibi, kuko iyo aza kuba ayo mavideo ahari yari kuyashyikiriza urukiko kugira ngo ruapresiye ibyo yakorewe. Ariko niba bidahari, Madame Presidente, iyi prejudice moral urukiko ruragenera indishyi zabishigiye kugira yego hari ibyo yakorewe, ari nabyo naseguriye ko bizagenwa mu bushobozi bw'urukiko. Ariko indishyi zatangiwe ibimenyetso, indishyi zatangiwe ibimenyetso ni indishyi z'amafaranga yivujemo. Amafaranga yivujemo 25,000. Hano ntabwo ushobora gutekinika ngo bikorohere ujye ku ivuriro rigukorere facture y'amafaranga ivuriro ritakiriye. Iriya 25,000 uko yakabaye kubera ko ifite ibimenyetso urukiko ruzayemeza. Icyo ni icyambere. Hari amafaranga y'isaha. Madame Presidente, numvise nko mu mvugo y'abarega n'abaregera indishyi bashaka kwerekana ko Gisele ari we ugomba kumenya aho isaha iri. Nasobanuye kare kubisubiramo ko Gisele yafatiwe icyaha cyabereye, kandi ibyo yasanganwe byose biri sezi na PV de sezi irahari. Nta bundi buryo rero ubushinjacyaha bugaragaza ko Gisele yinyagambuye ku buryo yabonye umwanya wo kujya guhisha iyo saha. Ahubwo Madame Presidente, igituma tubabwiza ukuri, igituma Sandrine ashaka gukwenta Gisele nuko azi ko Gisele atunze isaha irusha inshuro 2 isaha ye agaciro. Niba bavuga ngo iyi saha igura $700 cyangwa se €700, Rosine atunze isaha buri munsi ashobora kuyizana bakajya kuyikora expertise igura 1500. Ntabwo rero impamvu amwifuza arashaka gukora compensation, arifuza isaha ya Rosine. Madame Presidente, nakomeza kubirebana n'indishyi zagaragarijwe facture pro forma, ngo indishyi amafaranga azakoreshwa ku musatsi. Madame Presidente, icyo nababwira kuri iki, ibi ni ibyifuzo biri eventuel. Nta kigaragaza ko iriya salo nubwo ariyo yatanze iriya performa meme itanujuje amategeko, nta kigaragaza ko iriya salo hari n'umuntu n'umwe yigeze ikorera kiriya gikorwa akamwishyura 1,500. Ni biri eventuel, ni ibyifuzo, ni ibintu bishobora kuba tuko ashobora gukorerwa. Ese ubundi azawukorerwa mu rwego buryo? Ariko mfure wabyibajije bigenda bite? Icy'umusatsi nshimiye ko Madame Presidente inteko iri imbere yacu ibizi kuturusha, ariko mu ijambo rimwe ariya mafaranga ntakwiye gutangwa kuko atagaragarijwe niba uriyo baza kuyasaba yaratanzwe. Soza rero birebana n'indishyi ni igihembo cya avoka. Ubundi birabujijwe nyine ko umwavoka yifuza igihembo kandi yakoze.
ubundi umuavoka ntakwiye kwifuza igihembo yakoze, ubundi umuavoka akwiye guhembwa. Rero kuba confrere atarahembwa ahubwo akifuza guhembwa, ibyo ni mal gestion ye na cabinet ye. Yagombaga kuba yarahembwe, akaba afite amasezerano, akaba afite fagitire nk'uko natwe tubikora igaragaza honorere yakiriye, agasabira umukiriya we restitution. Ntabwo urukiko ruhemba abavoka, urukiko rusubiza abakiriya amafaranga bahaye abavoka, niko itegeko rivuga. Rero kuba we atarabikoze ubwo, ntabwo ari twe tugomba kubigiramo ingaruka, ntabwo ari Rosine na Gisele bagomba kubigiramo ingaruka, niwe avoka agomba kubigiramo ingaruka. Urukiko rukemeza ko nta gihembo cya avoka gitanzwe kuri uregera indishyi, kuko nta gihembo yahawe, asaba ko umukiriya we asubizwa. Turabashimiye. Ariko Madame Presidente, kujya gusoza mutavaho muvuga ngo avoka yabaye ati mugenzi we kweli. Birashoboka ko inteko yabyibaza, birashoboka ko na bagenzi banjye bari preseya babyibaza, birashoboka ko nshatse kwigaruramo gake kubera ko ndi umunyamuga. Urukiko kuko ariya yo ntirukwiye kuyatanga, ntabwo bisubiraho, ariko kubera ko avoka yakompareshe kandi ahagarariye umukiriya, ruzamugenere 500,000 biteganyijwe n'itegeko. Muravuga iki ku hari amasaha y'abakiriya banyu yafatiye, pardon, amatelefone y'abakiriya banyu yafatiriwe, murayavugaho iki? Mwumvise icyo ubushinjacyaha yavugaho? Murakoze Madame Presidente. Ibyo ubwanjye nagiye kuyaka telefone z'abakiriya banjye kubera ko nari nzi ko ntacyo zirimo kumara hariya. Bambwira ko bataragera igihe cyo kuzitanga en personne. Nagiyeyo rero kubera ko natangiye no kuzisaba, kandi urukiko rukaba rugize neza kutubaza ariya amatelefone ntabwo ari ibikoresho byakoreshejwe icyaha. Urugero duhere umwe ku wundi. Rosine ntabwo bagaragaza ko yigeze avugana na Zaina ku buryo bapanze gukora icyaha, telefone ifatiriwe kubera iyo mpamvu. Gisele ntabwo bagaragaza icyo yavuganaga na Sandrine ku buryo bavuga ngo iyo telefone niyo yakoresheje, ifatiriwe ku iyo mpamvu. Kumva urukiko mu byemezo rwazafata rwazavuga ko ibyafatiriwe notama amatelefone y'aba ngaba n'ibindi bikoresho byabo bisanzwe by'abakobwa basanganye amasakame, amafaranga babisubizwa kuko ntacyo bibikiye hariya, ntabwo ari ibikoresho byakoreshejwe icyaha. Ibyo muvuze ko nta PV dosiye yabyo dufite, amasakame n'amafaranga iba itarakozwe, nabyo byaba ari ikindi kibazo. Madame Presidente, ibaye itarakozwe, urukiko rwakwemeza ko aba bari imbere yanyu nabo bakorewe icyaha. Bityo telefone ebyiri zo hano turazifite, harimo na white barayibagiwe na gasakame k'amafaranga kari karimo amafaranga amadolari 200. niba ntacyo mwongeraho reka duhe ijambo abasoza. Yego nakoze soza ndamufite ijambo, ndasaba ikintu kindi kibereye abo nunganira bombi Gisele na Rosine, ariko kinafite akamaro. Ubwo urukiko ruzaba rufata umwanzuro, turasaba ko rwazanategeka cyangwa rugasaba ko ibindi bivugwa bikabije bikabya iyi nkuru uko itabayeho byasibwa, wenda inkuru z'uvuzi zitangazwa, kuko ibindi bisa nkaho bibangamye cyane kandi bivuga ibitari byo. Iyo urukiko usanga bikabije kandi birimo atari ko bimeze, bisaba ko hagenderwa ku nkuru zavugiwe mu rukiko, kandi izo nkuru zikwiriye kubaho zitangana ubutumwa, cyane cyane ko zimwe usanga zikabya iyo bavuga ibyavugiwe ahandi ari mu bushinjacyaha. Murakoze, azahita amuhaza yanditse kuri abantu.
reka twumve Hadija uravuga iki ku gihano wasabiwe, uravuga iki ku ndishyi? Madame Perezida w'urukiko, igihano bansabiye njyewe ndumva urukiko rwazakora ubushishozi bwarwo kuko njyewe nta cyaha nigeze nkora Sandrine. Indishyi iyo bansaba ntabwo nyemera kuko nta cyaha nigeze nkora ya Sandrine cyahungabanyije ubuzima bwe. Ibirenze avoka yavugira. Tubanze twumve Zainabu. Nanjye icyo cyaha banshinja ntabwo nkemera bitewe n'uko Mukamana Sandrine nta kintu twapfaga, nkaba nsaba imbaga nyarwanda imbabazi na Sandrine ubwe nkaba musaba imbabazi, ndumva ari ibyo ngibyo. Bashimiye nyakubahwa Madamu la Presidente uyoboye inteko iburanisha abanyakubahwa abacamanza. Mu by'ukuri havuzwe byinshi kubona unganira Uwimana Zainabu na Mutoni Hadija. Nyakubahwa Madamu la Presidente, mereye kuri Mutoni Hadija ukurikiranweho icyaha cy'ubwinjiracyaha bw'ubwicanyi akaba atacyemera. Twabisobanuye ndumva tutari bukomeze gusubira mu byo twavuze yuko iki cyaha atacyemera, ariko bivugwa neza ko icyaha yamukoreye acyemera, aricyo cyaha cy'uko yamukubise inkoni ku kaboko. Uwimana Zainabu rero tukaba dusanga ibigize icyaha yemera muri uru rubanza ari uko yarakubise Sandrine inkoni ku kaboko. Ariyo mpamvu twari twabasabye yuko yakurikiranwaho icyo cyaha giteganywa mu ngingo y'ijana na makumyabiri na rimwe, hari agace kayo ya mbere ndetse n'iya kabiri y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Noneho nyakubahwa Madamu la Presidente, dukomeje ndetse no gutsimbarara ku byo dusaba, ubushinjacyaha bwavuze byinshi, ariko ikigaragara ni uko nabwo mu bisobanuro batanga ntabwo batandukira cyane, kuko hari byinshi nabo bemera ko biri mu kuri, aho nk'umushinjacyaha yigeze gukomoza ku byerekeranye n'ubuhamya bw'uwahohotewe. Yavuze yuko imvugo y'uwahohotewe ifatwa, ubuhamya butanzwe n'uwahohotewe nta kabuza ko urukiko rushobora kubushingiraho bwonyine. Nyakubahwa Madamu la Presidente, kubona unganira Uwimana Zainabu, ahangaha hari pebe de confrontation twakomeje kugarukaho mu kibazo Mukamana Sandrine yabajije ku kibazo cya kabiri ndetse n'igisubizo cya kabiri. Iyo ni imvugo ye bwite, nubwo hari aho nigeze kumva ubushinjacyaha buvuga yuko ngo abazwa ngo yari atameze neza, ariko nyakubahwa Madamu la Presidente ni mureba kuri iyo peve abari bahari twese twayisinyeho, ndetse yaba Sandrine yaba n'uwari umuhagarariye mu mategeko. Ntabwo aka kanya rero iyi peve de confrontation yakabaye ipfobwa ngo bavuge yuko ibyavugiwemo bitafatwa nk'ukuri. Nshimira umushinjacyaha wabikomojeho avuga ko ubuhamya bwe bwahabwa agaciro n'iyo bwaba bwo bwonyine. Iryo jambo rye ndarimushimira cyane kuko rirafasha ubutabera. Ikindi yaje kuvuga ni uko tugarukaho dusaba yuko Uwimana Zainabu yakurikiranwa ku cyaha cyo kwita no gukomeretsa.
ubushinjacyaha bwavuze ngo Sandrine yakubiswe n'abantu bose bari bahari kandi bose. Ahangaha rero wenda yashatse kugaruka ku kibazo cy'umugambi wenda w'ubuhinjacyaha bw'ubwicanyi, ariko ntabwo ariko byagenze. Kuva igikorwa cyo kokorera Sandrine gitangira, ntabwo Uwimana Zainabu yari ari kumwe nabo muri salo, ariko aho byageze nawe igikorwa yakozemo aracyemera cyo kumukubisa inkoni ku kaboko. Nk'uko rero twari tumaze kubibamenyesha nyakubahwa Madamu la Presidente, ku by'ibanze turasaba urukiko yuko Uwimana Zainabu yakurikiranyweho icyaha cyo gukubita cyangwa gukomeretsa Mukamana Sandrine nk'uko yamukoreye icyaha akamukubita ku kaboko, ndetse urukiko rwasanga ari ngombwa, rwasanga bikwiye, urubanza rwe rukoherezwa mu rukiko rw'ibanze rufite ububasha bwo kuburanisha kino kirego. Nyakubahwa Madamu la Presidente, ku byerekeranye n'indishyi, nureba indishyi zisabwa na Mukamana Sandrine, harimo ibyo twakwita prejudice moral na prejudice physique, ariko wareba imikorere y'icyaha kuri Uwimana Zainabu ukibaza muri ibyo byose niki izi ndishyi z'umurengera zashingirwaho zakwa Uwimana Zainabu. Tukaba dusaba urukiko yuko urukiko rwazashishoza ku byo yasabye bidafite ibimenyetso, ariko kubera yuko nawe ni umuntu kandi yarakubiswe ntabwo tubihakana, ndetse no muri uko kwitwa kwe hari akababaro yagize. Urukiko ruzakoresha ubushobozi rwarwo ruzareba indishyi akwiye kuri iki kibazo. Nyakubahwa Madamu la Presidente, ngarutse kuri Uwimana Zainabu, icyaha aracyemera akagisabira imbabazi, ndetse akomeza kugaragaza ko yicuza ibyo yakoreye Sandrine kandi n'ubundi batari basanzwe bafitanye ikibazo, ahubwo akagaragaza yuko nawe yumva bimuteye ikibazo cy'uko anamubonye aka kanya yamusaba imbabazi. Nkaba mbasaba igihe muzaba mwicaye mwiherereye, niba bizaba bibaye ngombwa ko mumufatira ibyemezo, mwazamworohereza ku bihano muzamugenera. Nitugaruka kuri Mutoni Hadija, nyakubahwa Madamu la Presidente, ndongera ngaruke nanone kuri rya jambo rya Procureri nawe wafashije ubutabera, avuga yuko ubuhamya bw'uwakorewe icyaha bw'uwahohotewe bwafatwa nk'ukuri. Ni muri urwo rwego nsaba yuko urukiko rwazita kuri ubwo buhamya bwa Mukamana Sandrine yavugiye imbere y'abamuhohoteye, imbere y'ubugenzacyaha, ndetse ari kumwe n'umwunganira mu mategeko. Aravuga ati Mutoni Hadija naramubonye ariko ntigeze ankubita. Ntabwo muri iriya minsi ari muri confrontation ubugenzacyaha bwaramurebaga, umwunganira yari ahari, nta kibazo yari afite mantaroma cyo kuvuga ibyo atakabaye avuga. Yaravuze ati Mutoni Hadija ntabwo yigeze ankubita. Yabashije gutandukanya abamukubise n'abataramukubise, yahereye ku murongo twari tuhicaye nyakubahwa Madamu la Presidente, ageze kuri Hadija yaramuhakaniye. Twakomeje kubagaragariza rero yuko by'umwihariko kuri Mutoni Hadija nk'umukobwa nawe wari uri muri uriya rugo, mu by'ukuri hari icyo yashoboraga gukora. Ntabwo ndi kumushinja icyaha, ndamwunganira, ariko ndavuga ibyo twaganiriye kandi nawe yemera. Yashoboraga kuba yatabariza Sandrine ariko ntiyabikoze. Iki ni icyaha yemera kandi asabira imbabazi ba nyakubahwa. Ni umwana muto wari ukiri mu rugo, icyaha ni gatozi. Nashatse kumva ubushinjacyaha bubijyana mu rwego rw'amasano, ntabwo kuba Mutoni Hadija ifitanye isano na Zayina ufitanye